Alléluia, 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 alléluia. Yesu ashimwe cyane bavandimwe nongeye gushima Imana cyane kandi mwese ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ashimwe rya zina tuvuga twavuze kandi tuzakomeza kuvuga mu gihe cyose Yesu akidushoboje. Nitwa Patrick Manzi, kubatanze birashoboka ko ari ugamere ukurikiye ubutumwa kuri channel ya Les 12 ouvriers n'umuryango wivuga butumwa. Mission twahawe ni ukujya gushaka intama zazimye aho ziherereye hose mu mpande enye z'isi. Icya kabiri, mission ikomeye twahamagariwe yindi ni ugukangura isi ku bijyanye n'ibimenyetso by'ibihe, ibihe bya nyuma bitakivugwa kandi turimo kubisatira, turimo kubirebesha amaso. Iyo ni imwe muri mission Imana yaduhaye muri umuryango mugari wa Les 12 ouvriers, umuryango wivuga butumwa. Muvandimwe, niba wifuza kubana natwe, niba wifuza kujya ukurikira ubutumwa bwose bunyura kuri channel ya Les 12 ouvriers, aho ngaho uraza kubona link ya WhatsApp ndetse n'iya Telegram. Ukande mu gusa uraza kwisanga umuryango mugari. Birashoboka ko waba uvuga uti nanjye ndashaka kuba umusaruzi, cyangwa urashaka kuba inshuti y'abasaruzi. Byose biremewe, byose birashoboka, ariko uje kugira ngo dufatanye uyu murimo, haba mu buryo bw'amasengesho, mu buryo bwo kujya gushaka izo ntama aho ziri, ndetse no mu buryo bwo gufasha uyu murimo mu buryo bufatika. Imana iguha umugisha mwinshi cyane. Urebe kuri iyo link uraza gusanga, uraza gukandamo gusa urisanga Yesu aguha umugisha. Wasomye titre nziza ivuga ngo ishyano ryaguye i Vatikani. Papa Francis abatinganyi bambaye ubusa bamubyiniye imbere isi yose irumirwa, cyangwa isi yose icika ururondogoro. Ndagushima Mana ishobora byose ko wahisemo ko umuntu wese akurikiye ubutumwa, benshi muri bo Mana babashe guhishurirwa, babashe gusobanukirwa. Iki ni igihe cyo guhunga, iki ni igihe cyo gukiza amagara mu buryo budasanzwe, kuko Satani arimo guhiga abana b'Imana mu buryo budasanzwe. Ndagushima Mana nziza, Mwuka Wera w'Imana uganiriza umuntu ukurikiye ubutumwa ave mu rwego ajye mu rundi. Uyu aba uri umunsi wo kwiyemeza no gufata icyemezo kidakuka mu izina rya Yesu Kristo. Ndagushima ko wahishuye, washimye ko bahishurirwa aya mabanga. Bamwe bari bazi, abandi batari bazi. Abatari bazi Imana ubaganirize, abari bazi ubakomeze. Twese hamwe duharanire ikintu cyatuma dusoza urugendo neza rugeza haterera. Ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze kandi nizeye, amen. Bavandimwe, birashoboka ko nawe aya ma video ugiye kureba mu kanya warayabonye ku mbuga nkoranyambaga, yaba kuri WhatsApp, yaba kuri YouTube, yaba kuri Facebook, yaba ku ma social media atandukanye. Ni ibintu byagiye bicicikana mu minsi ishize, ariko arenze igihe byarabaye, gusa isi ntiyabimenye. Ni byiza cyane ko mu gihe nk'iki tubasha kubabwira neza cyane, kuko twababwiye ko dufata ubutumwa, cyangwa se dufata n'uburyo bubiri. Hari ubutumwa direct, ubutumwa bw'Imana, ijambo ry'Imana tubagezaho, ariko noneho hari n'amakuru dufatanya n'ijambo ry'Imana, byose tukabigereranya n'ibihe turimo kunyuramo muri iyi minsi ibanziriza kugaruka kwa Yesu Kristo. Ibyo tugiye kubagezaho ni amakuru ari hano hanze, ariko turayajyanisha n'ijambo ry'Imana, hanyuma usobanukirwe, umenye ko ugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ucunguze uburyo umwete. Ikindi cya kabiri, kugira ngo ukizwe bigishoboka. Icya gatatu, ukorere Imana bigishoboka. Aya ni amakuru yazengurutse iburyo n'ibumoso, ariko uyu munsi tuje kuyababwira. Nari ndimo kubivuga, birashoboka ko wayabonye kuri YouTube, Facebook, WhatsApp n'ibindi. Nanjye bwa mbere njya kuyabona ni kuri WhatsApp group, imwe muri WhatsApp group za Les 12 ouvriers. Umuvandimwe umwe yoherejeho ubwo butumwa, ndangije ayo makuru ndagenda ndacukumbura, noneho njya gushakisha niba ari byo, niba atari byo nza gusanga nibyo. Hari bamwe banyandikira bambwira batari ko biriya bintu
buriya ntago ari artificial intelligence yabikoze kuko birenze kwemera birenze ibitekerezo by'umuntu birenze ubwenge bw'umuntu ariko cyane cyane birenze ubwenge bw'uwakijijwe bw'uwakiri Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwe birenze ubwenge bwe mu buryo buteye ubwoba mu buryo bukomeye ndashima Imana ko Imana yacu ikishaka no kugira ngo iduhishurire bene ibi ngibi tuve mu bubata bwa Satani tuve mu buyobe tuve mu bujiji duhunge hakiri kare twirukanke vuba dusanganira umukiza wacu kuko ari hafi kugaruka bene data ni ukuri ntago ari artificial intelligence ni ibintu byabaye I Vatican rwose izuba riva isi yose bireba ndetse n'aya mashusho tugiye kubagezaho na mashusho yatanzwe na kimwe mu binyamakuru kimwe mu binyamakuru bishinzwe gutanga report cyangwa se gukurikirana ibikorwa byose bya Papa ni Vatican murumva ko ntago ari ikintu cy'ikinyoma ntago ari ikinyamakuru kindi ikiwabo rwose cyasohoye aya makuru kirabinyanyagiza hirya no hino abantu barabibona none bavandimwe natwe turi hano kugira ngo tubakangure ariko ntose uko bakangura mu buryo isi bakanguramo turababwira neza cyane ko tubihuza ni jambo ry'Imana kuko muri iyi minsi ibimenyetso byose uzagenda ubona mu minsi imperuka bijyana amakuru ni jambo ry'Imana amakuru ari hano hanze ukayazana ukayawamara kuyumva ukareba iki jambo ry'Imana rivugaho kuri bene ibyo bintu hanyuma warangiza ukabijyanisha urebe niba koko ari bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko Yesu ari hafi kugaruka ni muri urwo rwego bavandimwe tubinginga mu izina rya Yesu Kristo kandi ndahamya ndashidikanya ko ari Yesu binginga binyuze muri twebwe ndabinginga mu buryo budasanzwe kanura shakisha bigishoboka kizwa bigishoboka isi geza hari ndibuka mu buryo bukomeye cyane niba uvuga ko ahagarariye Imana ku isi niko yita ayamita reverend pontif niyo ari pontif sibyo le saint père no kuvuga saint père ni data wera icyo ni igitutsi gikomeye ku mana nta saint père wakabayeho hano ku isi saint père numwe gusa ni imana data nta saint père ku isi kuko nta mukiranutsi uba ku isi twese ducumura umunsi ku wundi ariko icyo turuta babandi nuko twezwa na maraso ya Kristo sibyo twezwa na maraso ya Kristo ni ukuvuga wiyise ngo uri saint nta cyaha ukora mu yandi magambo kandi ijambo ry'Imana ritubwira ko nuvuga ko nta cyaha ukora uhinduye ijambo ry'Imana ikinyoma bene data nta n'umwe bariya bose bavuga ngo Saint Thomas Saint Pierre Saint Marc Saint Jean Saint Ward nta musaint ubaho ntawe n'umwe Bibiliya kuva muri Matayo kugeza mu byahishwe kuko niho hari isezerano rishya ntago ibyo bintu biri muri Bibiliya na gato ibyo ni ibintu byazanywe n'idini kugira ngo risinzirize abantu riryamisha abantu wumve ko rwose n'upfu udakijijwe n'upfu utari mu mana bene wanyu bazasigara no ku isi bagusengere igitondo kimwe w'umutagatifu cyangwa iki ibyo ni ibinyoma byuzuye ntaho biba guhitamo mu gihe ukiri muzima iyo wasinziriye cyangwa wapfuye biba byarangiye nta uzagusengera nta uzagusabira misa ngo akuvane muri purgatoire tanabaho nta purgatoire ibaho ngo ujye mu ijuru ubyumve neza noneho bavandimwe ni igihe cyo gukanguka mu buryo budasanzwe tudatinze reka tubanze tubereka ayo mashusho na ukurikire urebe ndasaba Imana kugira ngo ubutumwa butaba burebure murabizi ko ari imwe muri mission ari imwe mu byifuzo njya mpimana ubutumwa bube bugufi kugira ngo umuntu wese abashe kubukurikira kurikira iyi ntuza aya makuru hanyuma urebe abo nkuko mubibona nabatinganyi binjiye muri salle iyo salle niyo salle nini cyane y'i Vatican iyo salle yubatswe mu 1974 niba ntibeshye hanyuma
ya yubatswe yitwa iyo sali yitwa Paul V Paul wa gatanu Papa Paulo wa gatanu ni sal bubatse hanyuma amaze gupfa barayimwitirira barayimwitirira bavandimwe murabona ibyo bintu byose uko bimeze murabibona namwe abona batinganyi iyo sali ni sali nini cyane yakiri ibihumbi by'abantu ndakeka ari ibihumbi 10 by'abantu ku buryo abantu bari bahuruye baje kureba ibirimo kubera aho ngaho ngabo izo n'imbyino abona batinganyi bahagarariye abandi batinganyi ku isi baje imbere y'uwita ko ahagarariye Imana ku isi baje gukora ibintu murimo kubona ni naho turimo kugusha ishyano mu buryo bukomeye aho isi rwose irimo kugusha ishyano kandi ibireba ariko ikibabaje nuko benshi badashaka gukanura benshi badashaka kumva dore namwe ibyo barimo kwikora bambaye ubusa ibyo ngibyo murimo kubona murimo kubona ibyo byose namwe mu ndebere ibintu nk'ibi ngibi ntago ari ibishimbano ni ibintu by'ukuri byabayeho byabayeho rwose murebe namwe n'amabara yabo y'abatinganyi yose bari imbere yuhagarariye yuwita twako ahagarariye Imana ku isi kandi ntibibaho ntibibaho rwose twese duhagarariye Imana ku isi twese turi ambassadeur b'Imana hano ku isi dore ayo mabara y'abatinganyi yafashe mu ntoki murabibona ko ari Francis rwose Pape François murebe namwe murebe ubusa rwose imbere witwa ko ahagarariye abakristo ku isi ariko na abakristo b'abanyedini apana abigishwa ba Yesu murebe namwe ibibe nibi mu yandi magambo nitwari kubibereka ariko ni ngombwa cyane kutubibereka umenya aho isi igeze muvandimwe kuko tutabikweretse nitwe twagibwaho n'urubanza ibi ni ibimenyetso bikomeye Imana irimo kutwereka kugira ngo tubashe gukanura ariko ikibabaje ni uko abakobwa batanu b'abapfapfa barimo kurushaho kuba abapfapfa ariko mwebwe abanyabwenge nimukanguke nimuze muzana amatabaza yanyu n'amavuta n'ukuri duhaguruke dukanguke dukore bigishobotse isi irimo kwinjira mu mwijima w'icuraburindi kandi ibi byose ni bihagurutse umujinya w'Imana ni bitera umujinya w'Imana mu buryo budasanzwe n'ukuri Imana idutabare Imana y'amahoro Imana y'imbabazi iturengere kuko isi yasamye umugambi ifite n'umwe gusa no kutumira bunguri yo murebe namwe ibyo bintu rwose biteye isoni nakaga kandi byabaye kumanywa y'ihango byabaye kumanywa y'ihango murebe utwo tuntu rwose ni ibintu bibabaje ndakeka ko ntari bubereke byose murabibona ko byakozwe nantuza na Rome Reporters Rome Reporters ni ikinyamakuru cy'i Roma yigiye no kuri YouTube urakibona rwose gifite ababone basaga 300,000 hamaze kunyuraho ama video aho ni kuri YouTube ndimo kuvuga hamaze kunyuraho ama video asaga 20,000 ni channel ya YouTube ya Vatikani itanga ibintu byose bijyanye n'amakuru ya Papa ndetse na Vatikani murebe uburyo kibarimo kuzunguza agapira aho ngaho n'ibindi byose abona abatinganyi n'abatinganyi n'abashigikire cyangwa se n'abahagarariye ibintu byose bijyanye n'ubutinganyi niyo mpamvu muri iyi minsi nta kubakoraho isi ni yabo barimo kutwereka ko isi bamaze kuyifata ndashima Imana ko Yesu ari hafi kugaruka gusoza ibi byose bavandimwe namwe murebe ngabo murebe aho murabona Papa yafashijwe rwose yanezerewe cyane arimo kureba abakobwa batabambaye amakariso imbere ye bambaye ubusa mu yandi magambo ubusa ni ibintu biteye agahinda cyane muri iyo sala noneho ibindi mutari muzi murabona iyo sala aho byari biri bararangije
barasoje rwose papa arishimye cyane arahagurutse ati nimuze mbashimire muze mbakore mu ntoki rwose mukoze umurimo ukomeye muraba gaciro gakomeye cyane arabashimiye yari abatumiye baje bamwereka ibyo bamwereka nguko nguko ngayo nguko mugeni wa Yesu itegure Yesu ari hafi kuza kujyana mu byicaro byiwe ubyicaro by'agatangaza turi hafi gutaha bavandimwe murabibona namwe uko byari bimeze noneho iyo salle yari yicayemo nayo irimo amabanga akomeye nkuko ubibona ni salle ifite igishushanyo mbonera cy'inzoka murebe ayo maso nutwo twinyo murabibona neza cyane kuri iyo foto kuri ayo mashusho iyo salle bicayemo nicyo gishushanyo cyayo gishushanyo mbonera cyayo murabibona namwe niki batarimo kutubwira kandi inzoka murabizi neza ko ari satani cya kiyoka ni satani aho uzasoma hose muri bibiliya cyane cyane mu byayisho Yohana cya kiyoka ni satani reka nsubiremo cya kiyoka ni satani mu yandi magambo bari bicaye muri salle ya satani icyo kiyoka nkuko mubibona namwe mubirebesha amaso mushiki wacu Bibiana aherutse kubikoraho ubutumwa muzakurikire kuri channel yiwe aherutse kubikoraho ubutumwa kuri iyo salle ya Vatican benshi murabizi ndetse nabandi benshi ni ubwa mbere mugiye kubona ibi bintu bavandimwe iyo salle ni salle ya Vatican niho papa aba yicaye ndetse aba akorera manama akomeye ni salle nini cyane namwe murebe noneho ngiye kubabwira ibindi bikomeye birushijeho biri muri iyo salle murebe iyo ntebe ya papa murayibona neza aho ngaho hari umutuku ni ntebe ya papa naba kardino baba bari ruhande rwiwe iyo ari muri iyo salle bavandimwe murebe inyuma yiwe background inyuma inyuma murabona ibintu bimeze nk'ibishushanyo n'ibiki ibyo bishushanyo bibitsa amabanga akomeye ya satani aka kanya turavugaho makeya cyane ubashe gusobanukirwa muvandimwe turi hano kugira ngo ubashe gusobanukirwa kuki amadini n'amatorero yose arimo kwishyira hamwe kugira ngo asubire i Vatican niho ofete mu magambo magufi ubu butumwa no kugira ngo tubakangure tubabwire bene data muhunge hakiri kare turavuga ibintu bikomeye uyu munsi biri bugukangure wowe ukiri muri ayo madini n'ayo matorero biraza kugukangura mwene data mu buryo bukomeye kandi nicyo nwifuriza nicyo ngusengera nicyo ninginga Imana kugira ngo igukangure nkuko abandi bakangutse nkuko twakangutse igitondo kimwe dusanga hari ibintu by'ibinyoma twakuriyemo twagendeyemo bigomba guhinduka nibidahinduka benshi bazarimbuka nitutabivuga benshi bazarimbuka mu gihe Imana ikidushoboje kuvuga kuri tuziko ni igihe gito dufite cyo kuvuga reka tuvuge ukuri reka tubwire abantu wenda ntihazabura n'abake barokoka reka nsome ijambo ry'Imana mbere yo gukomeza ariko reka ndaza kurisoma tu ni ijambo ry'Imana ndarisoma ndarisoma kuko niryo rigenga ibi byose niryo rufatizo tugenderaho sibyo ndarisoma rwose ariko reka mvuge akari ku mutima ubu ngubu uko ndimo kumva uko mbyakira reka mbisohore ntibize no ku sinze no kwibagirwa bene data ni igihe cyo guhunga no kwiruka vuba cyane iyo sale reka noneho urebe ibintu birimo nawe uze kumbwira ni gute ushobora kuba uri umukristo uri umwigishwa wa Yesu utari umunyedini ibintu nk'ibyo ubibone wumva ari ibintu bisanzwe kandi ari ibintu bidasanzwe nawe reba iyo sale uko bimeze iyo murimo kubona ni background nkuko nabiwabwiraga murebe iyo foto iyo icyo gishushanyo ninde icyo gishushanyo mu mateka ya Vatican ni igishushanyo kigaragara ngo kuzuka kwa Yesu mwumva uburyo kibatuka umwami wacu mwumva uburyo ki tugomba gukanguka no gusobanukirwa vuba na bwangu bene data murebe uburyo kibatukisha Imana yacu ngo icyo gishushanyo ni kigaragaza kuzuka kwa Yesu
muyandi magambo Yesu azutse uwo ngo murimo kubona reba noneho ibintu bikomeye biraho ngaho reba iyo foto igaragaza umutwe waye umutwe ubita ngo Yesu murabizi neza tubisuriramo kenshi ko cyane ko icyo gishushanyo cyangwa ari amafoto batwereka ngo ya Yesu ntago ari Yesu rwose mu byumve neza tubisubiyemo nta uzi ishusho Yesu yari afite kuko nta pare ya foto yari iriho icyo gihe nta kintu na kimwe kigaragaza ko Yesu yari umuzungu cyangwa ayasaga ukwasa akiri ku isi hano ntago ari we ntago yari ari muri iyo shusho igitondo kimwe tuzatungurwa mu buryo bukomeye ukuri kose ni kugaragara ko kwinshi baraguhishe n'amafoto ya Yesu niba yaranariho icyo gihe mu buryo bwo gushushanya Yesu nya Yesu ntago bamutweretse isi ntago yashobora kumutwereka niyo mpamvu batuzani iyo ngiyo kugira ngo isi yose igendere mu buyobe ngo Yesu Yesu mwita Yesu ariwe Yesu ari umuntu w'umuzungu ubwanwa n'ibiki n'ibinyoma byuzuye n'ibinyoma byambaye ubusa rwose ntimuzajye mubyemera ibyo ngibyo none bavandimwe iyo shusho ubona ni ishusho bagaragaza ngo uwo ni Yesu yazutse murebe noneho amahano akomeye akomeye cyane reba iyo foto uburyo ki imeze mbega kaga wabonye ikintu hari icyo wabonye reba iyo shusho iri mu mutuku iyo ni ishusho bavuga ngo ni ya Yesu siko bimeze reba noneho mu buryo burambuye aho agaragara wese sibyo aho agaragara wese murabibona noneho umutwe we ufatanye n'undi mutwe uri bizarre n'ikintu cy'igikoko kidasobanutse nibyo tugiye kubasobanurira icyo gikoko kidasobanutse ariko gisobanutse iyo ukitegereje neza urakibona ko ari igikoko tuzi twese ariko mu ishusho y'iki ngiki ibigaragaza Satani reba umutwe ngo uvuga ngo umutwe wa Yesu n'undi mutwe wa Shitani babibangikiranye babifatanye byose mbegishano bene data ni mukanguke shuti zanjye ni mukanguke wowe ukiri muri ayo madini ndakwinginze umatana na Kristo cya mu ijambo ry'Imana umwuka wera kuyobore mwene data turi mu bihe bikomeye ibihe bibi by'ubuyobe bukomeye hungagije bigishoboka va muri iyo mihango ya gipagani famureyo madini ya gipagani ndakwinginze kizwa akira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ubugingo bwawe ubatizwe mu mazi menshi muvandi mutangira urugendo rujya isiyoni nukurikira ibingi burimo kubona nukurikira iridini ya madini arimo kukujyana kuzimu na kazi kawe twebwe icyo dukora nukukubwira amaraso yawe tukayakaraba pe burundu none umwene data komeza ukurikire reba umutwe nibitutsi bikomeye noneho urabona umutwe neza cyane dore noneho icyo gitwe uko bimeze uwo ni umutwe kwanza reka mbere ko uwo ni umutwe uwitwa ngo Yesu atari we ari igishushanyo tubyemeranyeho ariko bo mu buryo bw'umwuka ngo ni noneho iruhande rwe reba icyo ngicyo urakibona ni dinosaur ni umutwe wa dinosaur cya kinyamaswa kigeze kujya muri Loni muribuka harenze nk'imyaka ibiri ari ubutumwa twanyuje kuri chano ya Nyuele Duzuvrie ubutumwa bwavugaga ngo umuministre yavuze discours ahagaze mu nyanja ya Pacific muribuka ubwo butumwa harenze nk'imyaka ibiri nari mu gihugu cyo hanze icyo gihe sinari ndino bavandimwe ubwo butumwa hari inyamaswa yaje muri UN ariyo ngiyo urimo kureba ariyo dinosaur bayikoze mu buryo bw'ikoranabuhanga bayinyuza mu butumwa bari barimo gukangurira isi ngo isige kurengerwa n'ibiki kubijyanye na n'imihindagurikire y'ikirere bavandimwe murebe noneho rya jisho naberekaga muraribona noneho murebe iryo jisho rya dinosaur mubabibona urabona ko ari ibintu bisa aba bantu bakora ibintu byose bazi ntago ari impanuka ni ibintu bazi mu isi y'umwijima kandi Vatikani habitse amabanga
ikomeye y'umwijima mu rwego rwo hejuru. Niyo mpamvu mubona ko abami n'abakomeye b'isi yose bajyayo bakajya gusindishwa n'inzoga za yaho kwanza kugira ngo batwarwe bayoborwe nabo. Niyo mabanga akomeye, hariyo mabanga akomeye ya Satani hari ahantu. Murebe icyo kijisho, murabibona? Murabibona? Nuko nuko niyo dinosaur. Reba iyo dinosaur iri muri UN, niyo ngiyo. Ni murebe mugereranye noneho n'icyo ngicyo, murebe icyo kijisho cya dinosaur. Murabibona? Hari itandukaniro? Murabona ko baba bakora ibintu byose bazi? Noneho kugira ngo udakeka ko ari ikinyoma, reba ko ka video kamashusho noneho y'ikigiye y'aya mafoto naberekaga. Urabibona? Urabibonye? Reba uwo ngo Yesu wahozutse, kandi ari daimoni, kandi ari shitani. Murebe namwe noneho uko papa aba yicaye n'inteko ye, inyuma yabo hari ibyo bintu. Noneho utwo tuntu tundi mubona ni amashusho y'utu daimoni, nkuko ubibona kuri iyo foto y'umutuku aho hazengurutse umutuku, utwo ni utu daimoni. Nuko bitagaragara neza, ariko iyo bireba ku yandi mashusho, nawe kora ubushakashatsi bwawe, urabibona neza cyane. Ni igihe cyo guhunga kugira ngo utarimbuka, muvandimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ibyahishuwe Yohana ibice 18 ku murongo wa mbere kugeza kuri gatandatu, ngo hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye, isi imurikirwa n'ubwiza bwe. Kabiri, arangurura ijwi rirenga ati, iraguye, iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa. Iraguye, iraguye Babuloni. Murebe icyo gishushanyo naberetse, iyayo mafoto mubona ni ibintu bimeze nk'ibisiga n'ibiki byose biteye ubwoba kandi bishushanya amadayimoni. Ngo numva ijwi rivugira mu ijuru riti, bwoko bwanjye ni musokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no ku byago byawo. Ni mwiruke muve muri Babuloni, kuko igihe kirageze Imana igiye guhana mu buryo bukomeye cyane abantu bose biyitirira Imana bagakora ibyangwa n'Uwiteka. Ku murongo wa gatanu, ngo kuko ibyaha byawo byarundanyijwe bikagera mu ijuru, kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo kuwo murwa. Gatandatu, muwiture ibihwanye n'ibyo wabagiriye, muwiture ibihwanye n'ibyo wabagiriye, kandi muwusangirizeho kabiri ibikwiriye ibyo wakoze. Mu gikombe wafunguriragamo mufunguriremo kabiri. Bavandimwe, ni igihe cyo guhunga uva i Babuloni, kuko umujinya w'Imana ugiye kumanuka kandi uzarimbura umuntu wese wafatanyije na maraya. Tubivuga kenshi, itangiriro ibice 19 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 9, hari inkuru ikomeye cyane. Ibingibi turimo kurebesha amaso by'abatinganyi n'ibiki, ni ibintu byabayeho kuva kera. None uyu munsi birimo gufata imbaraga zikomeye. Muribuka muri iki gice uburyo ki Lot Imana yamugiriye ubuntu, ngo Imana arangije abona abamalayika babiri baje muri uwo mudugudu, Lot ajya kubinginga ngo baze bacumbikiwe. Baje gucumbikiwe abagabo babatinganye n'utwana n'idiki tose tudutinganye bababonye, bajya ku muryango babwira Lot bati, sohora ibyo bigabo byarayi wawe, turashaka kubisambanya. Lot ngo yarabinginze ku buryo ababwiye ati, ntimukorere ishyano ringana gutyo, mfite abakobwa babiri b'isugi, reka mbasohore mubakorere ibyo mushaka byose, ariko ntimukore kuri aba bagabo. Ngo baravuga bati, wakigabo wigeze ibiki n'ibiki, ngo ahubwo nureba nabi nawe turagukorera ibya mfura mbi birenze n'ibyo twenda gukorera bari. Ngo basohore vuba. Ubwo bari bagiye gusatira basumire Lot, uko ni kumuga abamalayika bakuriye Lot. Lot bamuvana muri ako kaga, hanyuma bahumisha abo bantu. Uko ni ko ibyago bya Sodoma na Gomora byatangiye. N'ubu ngubu Imana irimo kudukangura, muve muri Babuloni, muhunge, mwiruke, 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 mukize ubugingo bwanyu. Bavandimwe, ni ishyano ryaguye kubona ibintu nk'ibi biri aho ngaho. Niyo mpamvu navugaga nti, natanye mvuga nti, niba uri mu rusengero ugisengeramo
ruri muri gahunda yo gufatanya mu kiswe impuza madini ndakwinginze mu gihugu cyose uri mu kuko ni politiki y'urwego rw'isi ntago ari by'u Rwanda si by'u Burundi si bya Tanzania ngo dukunze kubibabwira ni ibintu biri mu rwego rw'isi niba uri mu itorero cyangwa mu idini banza ushaka makuru ahanga turabibabwira noneho kumugaragaro ntago ari bya bindi byo gukuyakuya turi mu gihe cyo kwiruka no gukiza amagara niba uri mu idini cyangwa itorero banza ubaze pasiteri wawe umubaze uti uri mu ishyirahamwe cyangwa muri umbrella sibyo kuko umbrella ni imitaka iyo mitaka mu Rwanda irahari mu Burundi irahari muri Tanzania irahari muri Uganda irahari iburayi irahari ni politique ya Vatican ni politique yaba ngaba kugira ngo bigarurire amatorero n'amadini yose ndetse amadini n'amatorero yose aho yakomotse niho arimo gusubira yahakomotse gute igihe cya Martin Luther murabyibuka si byo nje kwigisha icyo gihe babonye Martin Luther abonye ko ibintu idini ririmo gukora atari byo aho niho havuye reform niho havuye kongera kuvuga gakiza kukuri kuva icyo gihe batwita abaprotestant ngo kubera ko twanze kumvira cyangwa gukora igihe twigometse kuri kiliziya nyamara siko byari bimeze bavandimwe ayo samateka ngiye kujyamo twayavuzeho kenshi ariko mu magambo magufi ubu ngubu noneho barimo gukoresha imbaraga n'ubushobozi bwose bushoboka kugira ngo babandi bamurikiwe n'umucyo igitondo kimwe barasinzira kubera ibyubahiro n'ibiki by'isi n'amafaranga y'isi babigarurire ni umugambo hari ni buri muri iryo torero usengera mu idini runaka cyangwa mu itorero runaka baza utise ubarizwa mu yambrela niba kugira ngo bari muri yambrela niba kugira ngo bari munsi ya Zarik na Rif na Rib Rwanda Interface Burundi Council ibintu nk'ibyo niba ari ibintu nk'ibyo si nibuka nuko babyita ariko ni za Rwanda Interface Council Burundi Interface Council Uganda Interface Council Belgium Interface Council ibintu nk'ibyo izo umbrella ni mu rwego rw'isi mu byumve neza ntago ari politiki y'igihugu ni mu rwego rw'isi baza mu idini usengera mu cyangwa mu itorero ese twebwe tubarirwa hehe ni umva bakubwira ngo twe turi muri ibi n'ibi nko mu Rwanda ari za Alliance for Bakor sinzi n'izindi nangeze kuzibasobanumera nigeze gukora ubutumwa Imana ni dushoza tuzaba bugarura kugira ngo murusheho gusobanukirwa ni umva itorero ryawe cyangwa idini ryawe riri munsi y'izo umbrella hunga hakiri kare umugambi ni umwe ni ukubashyira mu ishyirahamwe kubabumbira hamwe hanyuma hejuru bakagengwa n'ikintu kimwe cyitwa RIC icyo ngicyo tubibabwira buri gihe kigakurirwa n'iri dini akungirizo n'abayisilamu n'abandi mwumve namwe ibyo bintu hanyuma bose mu mugambi umwe wo kuzasubira aho baturutse ariko wowe nanjye nitwaturutse hariya twaturutse mu ijuru tugomba gusubira mu ijuru tugomba gukorera Yesu bigishoboka tuvuga ubutumwa bw'ukuri bigishoboka kuko twakomotse mu butumwa bw'ukuri twavuye mu butumwa bw'agakiza ka Yesu Kristo ntabwo twakomotse mu butumwa bw'idini n'amatorero ya maraya agiye kwifatanya na maraya ntabwo ariho twakomotse no ibyo ndimo kuvuga byose ni bibiliya si ngewe ntimuzavuge ngo ya bya Yohana 18 wisome neza cyane sibyo bavandimwe ntago ari igihe cyo gusinzira no kuryama ni igihe cyo gukanura nusanga itorero ryawe cyangwa idini ryawe riri munsi y'izo umbrella iruka iki ni igihe cyo gusengera mu rugo iki ni igihe cyo gusenga amatsinda y'abantu babiri batatu bane batanu n'ubundi ijambo ry'Imana ritubwira ko hari babiri cyangwa batatu Matayo 18:20 Yesu bahari iki ni cyo gihe nugendera muri ibyo bivunge bamwe ngo barimo kubaka insengero bubaka za katedrali n'ibiki sinababuza mukomeza ariko ibyo byose nibyo antikristo azicaramo nibyo azayobora ubyumve neza iki si igihe cyo kubaka amadini n'amatorero reka da ubu Yesu arimo kubaka itorero ry'umwuka rimwe agiye gutwara abandi bari ngo fundraising yo kugura ibibanza yo kubaka amatorero yo kugura ibikini n'amadini ibibongo ibyo byose ntacyo bimaze ubu iki ni igihe cyo kubaka itorero ari wowe itorero ry'umwuka ari wowe nanjye iri ni ryo torero
by'ukuri twebwe turi urusengero rw'Imana nzima nicyo gihe cyo kubaka uru rusengero rwa Kristo ariko ari amazu mushaka kubaka bongo ari ya yose azicaramo iyi sisteme idini rimwe ya Vatikani hunga niba bishoboka ku izina rya Yesu urakoze Imana umwuka wera w'Imana humekera umuntu wese wakurikiye ubutumwa utarakizwa apfukame akwakire umwami n'umukiza w'ubugingo bwe ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye amen bye bye irakuse naje vuba yoro mugeni naje vuba yoro mugeni.